bambwira ko igihe banshakaga uwo mugenzi wanjye ari mu kasho yarakubiswe, yambwiye ko yakubiswe inkoni 304. Ubwo yagezeho bamukubita akajya yumva ntakiriho, akabifata nk'atakiriho atakiri mu buzima. Kandi nyine kubera torture bamubaza ngo avuga niki nanjye, yagira ati ntaryo tuzi twebwe. Ubwo nyine naba afite ikibazo akakumva uburoko bumuriye agatakira abanyamakuru ngo bavuge, nabyo bibaho. Ariko nta yitwarubozo dukorera umuntu uwo ari we wese uretse na Robert Mugabe. Ntaho biri kuri gereza kuko n'uwabikora yabihanirwa, itegeko rirabiteganya. N'uwabikora ku giti cye akagenda agakora torture agafata umuntu akamukubita, ibyo ngibyo uwabikora wese yabihanirwa. Kandi ntabwo tuzi kuri gereza y'Amageragere ku ruhande rw'abadamu hari umucungagereza bamwita Karigirwa Debora, niwe ushinzwe gukubita abantu. Se ubu nibwo ari ahantu bita ngo kuri station y'umutekano. Iyo ubonye uwo mucungagereza bita Debora yinjiye bakaguhamagaza kuri station y'umutekano, ugenda usa naho warangije gupfa kuko nyine nta kiri kintu bagushakira ni ukuguhondagura. Nitwa Gasengayire Leonie, nkaba nari umubitsi wungirije wa FDE Inkingi, ariko nyuma naje gufatwa ndafungwa guhera 2017 ku itariki 6/9 nibwo nafashwe ndafungwa nkurikiranyweho ibyaha kurema umutwe w'ingabo utemewe, gushaka kugirana n'ubutegetsi buriho no gukorana n'imitwe y'iterabwoba. Guhera icyo gihe rero narafashwe ndafungwa mbura na detansiyo ariyo bita ibisi 30, rangije njya gukomereza uburoko muri gereza nkuru ya Kigali iriya bitaga 1930. Nyuma yaho iza kwimurirwa kuri gereza y'Amageragere, niho nari maze iminsi mfungiye. Noneho urugendo rwanjye nkifatwa baraje bansanga mu rugo, ubwo nari ndi kumwe n'uwari vice perezida wa FDE Inkingi Boniface Twagirimana, n'uwari ushinzwe mobilisation Twagira Yesu Fabien. Baradufata batujyana i Remera hariya bakunda kwita kuri polisi y'akarere ka Gasabo. Twahageze mu masaha 9:00 kuko twafashwe mu gitondo, babanza gukora isaka aho twari dutuye, babirangije hakeye aribwo twagendaga tugera i Remera. Njye bigeze saa yine z'ijoro baje kuhankura banjyana Kimihurura, niho namaze iminsi igera ku minsi 21 mfashwe. Niho narindi ariko tugifatwa twafashwe itariki 6/9, nageze ku itariki 15 nkiriho amapingu nyirirwa na nka yararana na bankuragaho amapingu ari uko ngiye gukaraba rimwe na rimwe, nabwo kuko nafashwe ku itariki 6/9, nakoze dushe bwa mbere ku itariki 9 z'ukwezi kwa 9, nibwo nakarabye bwa mbere kurya, bwo nanjye naranze kurya kuko umuntu ntashobora kuza ngo agufate atakubwiye ikintu agufatiye. Ko nafashwe ari ku wa gatatu, bambwiye ikintu nafatiwe ku cyumweru, nibwo bampuje n'umwunganizi njya kubazwa n'ubundi nsubira i Remera, nibwo bamenyeshaga ibyo bankurikiranyeho. Rero icyo gihe cyose nakimaze nta sinaryaga gukaraba, byari ikibazo. Iyo minsi nayimaze nkarabyemo kabiri. Imyenda yo nahinduye ku itariki 20 z'ukwezi kwa 9,
nibwo nabashije kwiyambura imyenda nari nambaye nambara indi ubwo nari ngiye ku rukiko nibwo bagize isoni kuko aho nari naraciye hose agenda afite imvugo ikibazo kiri yisose kiri sociale cyo kuba umuntu niyo yaba afunzwe ari bya kurikiranyweho ko umuntu yaba afite uburenganzira bwo kwambara bwo kwitabwaho nibwo bageze nyuma bafata icyemezo bo bajya kunshakira imyenda ndahindura nyiswe uretse gufungiranwa ndimo amapingu nta yindi ricabuzo bankoreye ahubwo ku itariki 27 z'ukwa 9 twaramanutse batujyana kuri Disney Fest Atlantis narahageze nabwo urumva bari banshikirije ama RCS ariko nanone sinigeze ngira ubwisanzure nk'abandi bafungwa kuko ubwo abandi bafungwa bajya gusurwa bakaganira n'imiryango yabo nta muntu bumviriza nge nari hari umusiyayidi bita Bizimana Jean Claude ubu nibwo mbere yarindaga madame Ingabire Victoire akiba aho yarafungiye mbere akiba wenyine rero nange umusiyayidi yazaga buri munsi kuri visite yagomba kuba hari aje kumva ibyo ndi buganire na famiye yanjye ariko ibyo nanone ntibyanciye intege nakomeje mbaho muri ubwo buzima ndabwakira nkigera na Disney Fest Atlantis babanje kunkira ahantu hanjye nyine nyirirwana n'abandi bantu bari bageraga kuri 6 twabanaga tukirirwana ariko byagera 12 je bakamfungirana nkazongera gufungurirwa mu gitondo 12 n'igice nibwo bagaruka kumfungurira zo mu gitondo abo nibwo ijoro ryose naragangiye nyine mfungiranye nyine hari ngufuri nabwo ubwo twatangira kuburana ubujurire ga detansiyo twarabivuze bageza nabwo babikuraho none twese abantu twabagamaho ngaho batangira kujya badufungirana kugira ngo byere kugaragara ko ari ngenge nyine barimo kubikorera arangije twageze twatangiye imizi mu kwezi kwa 7 bitariki 11 twarahageze nabwo basanga uriya muntu wari waratashye Ernest Nkiko bataramutumije biba ngombwa ko bongera gusubika urubanza rukera kuri 30 z'ukwa 7 nibwo twagiye nanone tukongera tuburana icyo bita inzitizi barangije nibwo batwerezaga mu rukiko rw'Inyanza ni urukiko rukuru urugereko rwihariye ruburanisha ibyaha byambukiranya imipaka twa bafashe icyemezo ku itariki 14 z'ukwa 9 2018 urumva twaze twongera kuba nk'abantu bari badusubije ku minsi 30 kongera gutegereza indi tariki kuzajya mu mizi noneho Inyanza ariko baduye ku itariki ya 8 hagira gereza iri mu kato abantu batabasha kujya ku rukiko kubera ikibazo cy'uburwayi bwari bwadutse batwimurira mu kwezi kwa 2 ku itariki 12 nubwo twatangiye imizi nabwo twarahageze batuburanisha ku ifungo n'ifungurwa ry'agateganyo twasabye barongera badusubiza ku minsi 30 ariko noneho baduha itariki yo kuzatangira imizi twatangiye imizi ku itariki 9 z'ukwezi kwa 4 nibwo twatangiye imizi turaburana kagere giye bagashyiramo igihe kirekire ariko urubanza rwongera rugakomeza mu kwezi kwa 6 ubwo nari naragaruwe kuri gereza ya Kigali nibwo umuyobozi bazanye ari yabita Kayumba Inosa yaje kuri gereza ariko nge yahageze mpita nsubira igitaramo kuko nari mfite urubanza ku itariki 18 z'ukwa 7 bahise bansubiza kuri gereza ya Muhanga none nsubira kuburana ariko ndi kuri gereza ya Muhanga nanone umwana twabanaga w'inshuti yanjye twasangira ko muri gereza nyine abaho n'ubuzima busanzwe mama umeze nk'abantu bari ku ishuri umuntu agira umuntu baba ari kumwe gendana nibwo bamufashe barakubita bashyira mu nta ryo tuzi twebwe ngo nyine naba afite ikibazo akakumva uburoko w'umuriye agatakira abanyamakuru ngo bavuge
nabyo bibaho ariko nta yitwarubozo dukorera umuntu wari we wese uretse na Robert Mugabe ntaho biri kuri gereza kuko bina nuwabikora yabihanirwa itegeko rirabiteganya nuwabikora ku giti cye akagendaga agakora torture agafata umuntu akamukubita ibyo ngibyo uwabikora wese yabihanirwa kandi ntabyo tuzi basho arangije bantumaho kuri gereza ya Gitarama bambaza niba narangije kuburana aribwo uwariko ushinzwe ubutabera yampamagaye arambwira ngo nzaburana ryari mubwira umunsi hari kwa gatanu mbwira ko kuwa kane kuri 24 mfite audience abanza no kumwe ngo ndikubeshya ndambwira narebe muri systeme asanga ko mfite urubanza rangije bigeze nimugoroba mu masaha 11 ayiwana none nawe aza kundeba bita Ephraim ambaza ariko noneho kuko mu magereza barimo urujya n'uruza abantu bava kuri gereza imwe bajya kuyindi nibwo haje kuza abafungwa baturutse Kigali kuri gereza ya Mageragere bambwira ko igihe banshakaga uwo mugenzi wanjye ari mu kasho yarakubiswe yambwiye kuko yakubiswe inkoni 304 abagezeho bamukubita akajya yumva ntakiriho akabifata nk'atakiriho atakiri mu buzima kandi nyine kubera torture bamubaza ngavugana iki nange yagira nange byabaye ngombwa ko ndangiza kuburana narangije ku itariki zirindwi z'ukwa 11 ku itariki 9 bahise bansubiza kuri gereza ya Kigali rahageze urumva kuba umuntu mwabanaga bakubwira ko yakubiswe kubera wowe nange nagiye nte numva ko byanjye bikunde ko wabanjanye igitaraganya ntari nasomerwa ko inda bya bashobora kuba bategereje ko nange bajya kunkubita nkuko bakubise abo bandi bagenzi banjye ndangije impageze cyakora narahabaye inzu nabagamo baranyimura tagenda haciye iminsi iba ngombwa ko nongera kugaruka aho nari nzi cyakora amezi abiri n'igice nari mpamaze mvuyeyo nta muntu urangirira nabi kuri gereza ya Mageragere ku ruhande rw'abadamu hari umucungagereza bamwita Karigirwa Debora niwe ushinzwe gukubita abantu se ubu nibwo ari ahantu bitanga kuri station y'umutekano iyo ubonye uwo mucungagereza bita Debora yinjiye bakaguhamagaza kuri station y'umutekano ugenda usanaho warangije gupfa kuko nyine nta kiri kintu bagushakira no kuguhondagura ari nge nkivi gitarama mu kwezi kwa 11 iyo baguhamagaraga wahitaga wumva ubwo bagutaye bahita vaze none ubu ngubu kuko ngiye gukubitwa nakoze iki wahitaga wumva ko ugiye gukubitwa abantu bahoraga bafite ubwoba bikanga kuko n'abandi bose nyine kwari gukubitwa abakecuru tekereze ahantu badatinya gufata umumama ufunganywe n'umwana mutoya bano bana baba bariza mineri abana batarengeje imyaka 3 bagafata umumama akamukubitira imbere y'umwana abireba urumva ni ibintu biba bikabije cyane kuko niyo umuntu yakabaye yakosheje ntago akagombye kumufata umukubitira imbere y'abana kuko abana ari icyo urimo kubaremamo urimo kubaremamo urwango ni hahandi wa mwana azataha yagera mu gihugu yazahura n'umucungagereza akavaturiya muntu n'umuntu mu turiya yafashe mama aramukubita cyangwa afashe undi muntu aramukubita asanga rero muri gereza habamo igicerubozo bikabije noneho hakongera kaba ikibazo cyo kwivuza aho umuntu arwara akaremba asanga ntago bamuvuza bikwiriye akagira naho agwa muri gereza nko kuri gereza ya Mageragere iyo batanze itangazo bakavuga ko umuntu ari mu buruhukiro bw'ibitaro bwa Kakiro uwo muntu ubundi aba yaguye kuri gereza kuko ntishobora kumujyana sehashika ngo bamwakire ntiyanamujyana ku bitaro bya Muhima kuko niho batuwe baba batransfera abafungwa ngo bamwakire kuko aba yaguye kuri gereza
ro kakiri niyo basha kwakira imirambo nyiyo y'abantu babaguye muri gereza kubera ko nyine ubu nibwo mu busanzwe mu buvuzi iyivuriro ribona umuntu ritamushoboye rigomba kumuha transfer akajya kubitora byisumbuye rero ubu nibwo kuri gereza guko bafite ububasha bwo gutransfer umuntu akajya kuri bya bitaro ubanza kumuhima muhima yakunanirwa bakakoresha CHK cyangwa Kanombe nibindi bitaro byose ariko muri iyi minsi kuva umuyobozi uriho yaza transfer zigeze arabaye nkiya cyane nk'ubu ngubu hari abantu benshi bafite amarandevu yagiye apfa kubera ko urahagera o nta mituweli ri ntago uri muri systeme kandi ukibaza ukuntu umuntu ashobora kuba akoze uburoko burenze imyaka 10 ukibaza ukuntu bagomba gusohora urutonde rw'abantu bazishyirirwa mituweli ntibamusohore kandi nawe ari umufungo si n'umuntu waje wenda umaze igihe gitoya abantu bamaze igihe kirekire barababaye cyane abuye cyangwa igikoma kitameze neza igihe nari maze mageragere mvuye igitara ntago nigeze mbibona ureze nyine ari giye bibaho bakazana nk'ibigori byamunzwe ariko ntago bikiri cyane uvuga nibibi ariko bigomba kuvugwa gukubitwa abantu barakubitwa barakubitwa hari n'abantu basura ugasanga nk'umuntu umuryango wawe ububizi ko ntago ushobora kujya kuri visite nguvyo tababwiye ko wakubiswe ahubwo ikibazo kibaho nk'abantu babanyamahanga niya kubiswe nk'umuntu wo muri ambasade akamusura bisigara ari inyuro ati waduhururije wagize gute ibintu nk'ibyo ariko nanone nyine abantu bababibona umuntu uri muri gereza we ababibona kireka nk'uwabahereza uburenganze hari nk'umuntu nanone kuri gereza y'amageragere yavuze ukuntu abantu bakubitwa ariko bwakiye bamujyanye kuri gereza ya Ngoma ngo nihari kuko yavuze ikibazo cy'abamama bafite abana n'uburyo kibabaye muri gereza yabasebeje bwakiye bamuhereza transfer mujyana ku yindi gereza bo ni nk'uko mubona ko mu baturage harimo ubwoba no muri gereza ubwoba burahaba uretse nkanjye urimo kubivuga ari n'umuntu wabibaza avuye muri gereza gavuga ati none n'imbivuga baransubizayo kandi baramerera nabi ntabwo ufite ngewe ubwoba ubwo ntahaga rwo bwakagombye kuba muri twebwe ubu nibwo uramutse ugiyire wakarengane kuko wavuze ikintu ugapfa wari kukarengera abantu benshi ndumva nta kintu ntago byabibabaje cyane kuko kuvana kera kuba intwari nyine ni ibintu umuntu aharanira kandi ubugomba uteganya guhura n'ibintu bikomeye narakane umva kuva 2012 narafunzwe 2012 mfungurwa 2014 na 16 ndashimutwa kwezi kwa gatatu ndongera ndagaragara 2016 nari mu kwezi kwa 8 ndongera ndafatwa ndafungwa bumwere ndongera ndataha ndongera ndafatwa 2017 urumva ko ni inzira ikomeye ubu ngubu mfungurwa 2017 mu kwezi kwa gatatu direkiteri wari uri kuri gereza ya Muhanga nari mfungiye yarambwiye ngo ntago bazongera ngo kumfata ngo bamfunge bazanyica ko amubwiye ko gupfa atari ibintu umuntu akagombye gutinya kuko niba uvutse igikurikiraho ni ugupfa kandi kuba wapfa uri nta kintu wakoze kigaragara ntabwo aribyo byagushimisha icya mbere yaba abantu bahoraga bagira ubutwari bwo kumva ko kuba wakora ikintu kikarengera abantu barenze umwe cyangwa babiri ko niyo wapfa nta kibazo kuko ubu nibwo abantu bazi ibintu by'Imana niho bavuga ngo Imana ntago izakubaza abakugiriye nabi izakubaza akamaro ikintu wakoze kuri iyi si nabo cyagiriye akamaro ibyo ngibyo ni by'Imana izakurebera ariko kuvuga ngo abantu bangiriye nabi reka nze nceceke bitagenda gutya na gutya ibyo ngibyo ntago ari ukuri nashimuswe nari nagiye muri madame Ingabire kuri gereza 1930 baranshimuse banjyana hari hantu i Remera kuri polisi y'akarere ka Gasabo none baza kuhankura nijoro banjyana Kimironko nafashwe ari kuwa gatandatu zari babangira ko ari abapolisi ubu nibwo nafashwe n'umugabo bitaga
CIP mbanza abagabo Michel arangije nyine banjyanira Remera ndakubitwa banturutira bambazaga ari cyabo madame Ingabire yari yarandise ari muri gereza kubambaza uko yacyandise abamufashije babwira ko ntabazi arangije ko nanone twaje kugira ikibazo hari undi mu Rwanda cyaka wacu bafashe muri icyo gihe ni isaha yaburi birengera babita irimini iragenda niko nafashwe ariko wa gatandatu afatwa ku cyumweru mu gitondo avuye ku kazi yongeye kugaragara n'uyu munsi yabagufashe no bamufashe birashoboka kuri kiya mateka usanga abantu bose kugira ngo bagere ku mpinduka bahura n'ubuzima bukomeye ni inzira y'umusaraba kandi iyo nzira y'umusaraba abantu bagomba kwicamo niba tugendeye nko ku ijambo ry'Imana kugira ngo Yesu aducungure yaraciye mu buzima bukomeye nta mpamvu yo kumva ko twe none turi abana b'abantu turi abanyabyaha nkuko bizwi twumva ko twegwe tudashobora guca mu bintu bikomeye ugomba kubicamo ikizima nuko imbere yawe ubu ubona ko ibyo uharanira niyo byageze byazagerwaho n'abandi ariko warabitangiye uribukwa ukaba intwari abantu bakajya bahora bavara intwari runaka umuntu akazajya akora ikintu agendeye kuri cya kintu umuntu yakoze none ikindi kintu cyanteye kujya muri politiki urumva nge nize natangiye secondaire niga mu gifaransa ndangije troncom banjyana muri systeme y'icyongereza ntihabayo kudutegura byabaye ibintu bije bitunguranye ndacyo kuva muri systeme imwe ukajya mu yindi byari ikibazo gikomeye urumva kwiga nabi biratangira ubwo ngubwo kubaho nagiye ndeba abantu ugasanga urabona ko mu gihugu cyacu dukoresha indimi ebyiri ugasanga umuntu haba mu gifaransa ntago abasha kwiexprima no mu cyongereza ntabasha kwiexprima noneho mwongera nkareba ku baturage hari hamaze niga senkiye mu secondaire nibwo bya bintu byo gutwikira abantu nyakatsi byaje no bakamusenyera cyakora abenshi mu bari basenye bari babashakiye icumbi ko babaye babakodesheje kuko nari nkiri mu cyaro narabibonaga ariko nanone nkabona nakarengane gukodeshereza umuntu burya bakagombye kumwe niba umuntu afite ikibanza akagombye kumwubakira ako karengane rero nagiye mbona niko kanteye imbaraga n'abantu bajyaga bimura nk'ahantu bagiye gukorera ibikorwa remezo ariko kubishyura bikaba ikibazo kuko nge naje no kubifungirwa ubwo nari nagiye mu rugo nkasanga babahagaritse guhinga nta kintu na kimwe bari barakababwira ngo wenda tuzabaheza amafaranga nayo ukabuza umuntu uburenganzira bwo gukoresha isambu kandi nta n'ikintu wamukoreye urumva nibwo natangiye kumva ko ngomba guharanira uburenganzira bwanjye nubwo abatura Rwanda akarengane kari kariho demokarasi ubu nibwo nta muntu utagakwiye kuyishyigikira ubwo ubu nibwo iki gihugu cyacu kwisanzura biba ikibazo ubu no munsi arahantu ushobora urumunyamakuru ariko arahantu ushobora kugera wajya gutaraye inkuru bakanga kuvuga turage avari ntavuga bikangendekera gutya ariko ari igihugu kirimo demokarasi nta muntu akagombye kuba muri iki kinyejana umuntu atinya kuvugana n'itangazamakuru abitagenda nabi nero igihugu cyacu kiramutse kigize demokarasi abantu bakagira ubwisanzure nk'ubu ngubu mu minsi ishize basenyeye abantu ngo baba mu gishanga bu nari ndimo ndeba onurayini abantu baba mu gishanga ibaze gusenyera umuntu inzu warangiza none akajya kuba mu gishanga ikintu tuzi ko kiba mu gishanga ni imibu mu gihugu cyacu cy'u Rwanda habamo malaria n'ose umuntu niba umusenyeye kandi yabashaka kuba mu nza akarara muri supanete ukaba umusenyeye akaba agiye kurara mu gishanga hazakurikiraho iki hazakurikiraho kurwara malaria icyo numva abantu twese twakagombye kumva ko demokarasi tugomba kuyimakaza
buri muntu akumva ko agomba guharanira uburenganzira bwe nk'ubu ngubu nari ndimo kumva ngo abaturage nta muntu n'umushobora kuvuga ngo mfashe icyemezo ngiye kurekarama uburenganzira bwanjye baransenyeye bansenyera batanteguje ariko ari ahantu hari demokarasi bagomba kubahereza ingurane bakabimura ku buryo bukurikije amategeko n'ubu ngubu ahantu hari demokarasi ntago akagombye kuviyura amategeko kuko niba itegeko nshinga rivuga ko umuntu akagombye kumwimura ahantu arahani hantu umujyanye ukamwimura ahantu afiteho kujya ni ikibazo ikibazo gikomeye buri muntu wese akagombye kuba ari binaharanira n'abaturage bakumva ko bagomba guharanira uburenganzira bwabo icyo nongeraho nuko nashishikariza buri munyarwanda wese uri mu karengane ko yagaragaza akarengane afite akareka kwishayisha ngo yumva ko ari bubivuga akagirirwa nabi ariko uramutse ugiriwe nabi ukarengera abantu barenze umwe cyaba ari igikorwa cy'ubutwari wazibukwa n'ikindi gihe n'abana bawe aho waburi bazajya bavuga ngo papa wawe yari umugabo mama wawe yari yakoze gutya na gutya nk'uko tugenda tubisoma mu bitabo gasoma rero naka yakoze ibintu umuntu yakagombye guharanira kuba intwari kugira ngo aranire kubikirwa utava ngo bagufunge maze akarengane karenze kuba ufu ubungubu ufunzwe igihe kirenze imyaka itatu mbumwere ubu nibwo ari igihugu gifite demokarasi uri umucamanza ubwe akimara gufata icyemezo cyo kundekura yamaze kungira umwere yakagombye nayo gukarikira agakarikira leta nayo akayica amafaranga kuko niba babigizemo uruhare gufungwa kwanjye rero kuko niba ari ubutabera bakagombye kuba bampaye kuba nari kuba bakagombye no kugena agaciro k'ibyo nakagombye kuba ngezeho nk'umuntu w'umujene ntako ibyo ntibabikora icyo dushaka nuko tugira demokarasi tukagira ubwisanzure mu gihugu cyacu ibintu byose tukaba tubifiteho uburenganzira nta bintu umuntu abahejwe ngo nk'ubu ngubu abakene umujyi bamaze kuhezwamo none se niba wagenda ugakodesha inzu y'ibihumbi icumi agashamburete twadushamburete bakaba baradusenye uzabasha gukodesha inzu ubamo muri Kigali bizaba ngombwa kujya gutura mu cyaro abakene rero bazaba bamaze guhezwa mu mijyi icyo navuga nuko abantu bose babasha guhumuka bakabona bagaharanira uburenganzira bwabo murakoze.